Mutima w'urugo nyampinga umugore wa Rwanda utazatesa agaciro wakamusubije ngiyi intero n'inyikirizo ku mugore wamenye agaciro ke kubwo imiyoborere myiza irangazwa imbere na kwa Paul Kagame we so kubavomaho ari nawe bahize kutazatesa agaciro Intara y'Amajyepfo imaze kuba igicumbi cy'impinduka nziza n'umugore abigizemo uruhare rutaziguye ibi byose binyuzwa mu mihigo ya mutima w'urugo imaze kugaragaza kwifasha mu kwihutisha iterambere rirambye bishyira umuturage ku isonga inama y'igihugu y'abagore mu Ntara y'Amajyepfo mu mwaka wa 2023-2024 yagumye mu ngamba maze binyuze mu mihigo ikomeza guteza imbere igihugu binyuze mu mihigo ya mutima w'urugo ariko ntibaheza n'abagabo mu kwishyira mu bikorwa intego ari ukubaka umuryango ushoboye kandi utekanye imihigo ya mutima w'urugo mu Ntara y'Amajyepfo yari mu nkingi zose za guverinoma z'ubukungu imibereho myiza ndetse n'imiyoborere myiza n'ubutabera mu bukungu abagore biyemeje guteza imbere umuco wo kuzigama no kugurizanya nk'imbarutso y'ubukungu bushingiye ku bufatanye uyu munsi mu Ntara y'Amajyepfo ahagaragara abagore bamaze kwiteza imbere bifatitse binyuze mu kwizigamye uyu munsi ntago tugikoresha ikayi twebwe buri muntu abafite nimero ye mu izina rye tugahamagara dufite sisiteme twinjiriramo aho ngaho iyo tuhakanze rero hatwereka urutonde rw'abanyamuryango bo dufite muri telefone ushaka inguzanyo dukora ku izina rye banahita bakwereka amafaranga atagomba kurenza mu nguzanyo yiwe niba ari 10,000 ubwo ni 10,000 bihita biza imbere y'izina rye ndetse sisiteme irakubaza ngo ayo mafaranga uwo munyamuryango akeneye nayiki twebwe turasa ku ntego mu kwezi kwa cyenda tujya muri sisiteme n'ubundi imbere y'izina ry'umuntu bahita bakwereka ngo dera amafaranga yizigamye hamwe n'inyungu zayo mbere tutari twabona ubujyanama rw'urwego rw'igihugu rw'abagore buri wese yibikiraga amafaranga uko abonye ariko inama y'igihugu y'abagore iratwegera iduhuriza hamwe dukora itsinda itsinda rero ryatugejeje kuri byinshi ni ukuvuga ngo iyo twizigamye iyo umuntu muri twebwe afite ikibazo araza akatubwira ati munguriza amafaranga y'amafaranga tukayamuguriza akajya gukemura ikibazo cyo mu rugo amafaranga turagenda mu rugo tukagura itungo tukatanga mitiweri tugatangira abanyeshuri amafaranga y'ishuri ikindi inama y'igihugu y'abagore yaratuganirije mu by'ikoranabuhanga yatwigishije ibijyanye na telefone uko umuntu yakwizigamira kuri telefone mu bijyanye n'iri tsinda gukwizigamira kandi byanafashije mu gukora ubucuruzi bunyuranye bufasha mu iterambere ry'imiryango yabo tutarakora uno mushinga ntabwo twabashaka kubona amafaranga ngo twiteze imbere ngo tubashe kubona mitiweri tubashe kurihira abana amashuri noneho uno mushinga twawukoreye w'ubworozi n'ubuhinzi tubasha kubona amafaranga yo kurihirira abana tugatanga mitiweri no gukemura ibindi bibazo byo mu rugo tuba dufite kwizigamira kandi byanafashije abagore mu guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi bukozwe kinyamwuga aho abagore bagiye bagura amatungo magufi n'amaremare ngo biteze imbere binyuze mu bworozi bwabo natangiye tworora ihene imwe n'inka imwe ariko biragenda bibyara ukabona ko umusaruro ugenda wiyongera mu mihigo kandi guteza imbere imyuga nabyo byashyizwemo imbaraga ibi byakozwe mu gufasha abagore n'abakobwa kwihangira imirimo hibandwa ku bacikirije amashuri ariko kandi n'ababyariye iwabo ngo bafashwe kwifasha tubona ko abana babaje nabo bagomba kumenya umwuga niyo mpamvu twabiyegereje kugira ngo nabo tubahumenye uko kudoda uriya mwana wo ku ruhande yabyaye afite imyaka mikeya ntabwo aragejeje cyo kubaka urugo rwiwe aza kugira ikibazo arabyara amaze kubyara umwana twaramufashije tumufasha kumurera n'ubungu rwose amaze kumenya kudoda kuko ni ikanzu yambaye niwe wayidodeye ku bw'aba babyeyi
n'ubwigunge nari ndimo bafatanyije n'umushinga Senefu bankuye mu bwigunge ubwo nari maze kubyara banzana ahangaha baranyigisha nkajya mbagenderaho ubu uyu munsi nanjye ndicara nkadoda ikiraka nkagifata ikanzu nkayidoda n'ibindi nkabikora ku buryo ntabura isukari cyangwa ngo mbure umwenda w'umwana ku bw'ababyeyi ndi kumva nta byinshi navuga murakoze abize imyuga ku bufatanye n'abafatanyabikorwa banyuranye bamwe muri bo banahawe ibikoresho bihangira imirimo ibyo bemeza ko byabafashije kwibeshaho n'imiryango yabo ubu nzi kogosha ndogosha nzi gukora umusatsi w'abagore wenda ngasuka nkawudefiriza nkamufurira mu mutwe wenda ashaka nko kuba wenda wakora nk'amasuku imirimo yose uzi wenda yo muri salo y'isuku yose ndayizi ubu ngubu dufite amasaha runaka twerekaniraho filimi ubwo imara nk'amasaha abiri umuntu ayireba atwishyuye igiceri cy'ijana cyane baradushishikazaga bakavuga ati umuntu w'umugore uzasaba umunyu usaba umugabo buri kamwe kose mwarebye ukuntu mwiteza imbere mukava mu bujiji ubwo rero naho nahereye nanjye ndavuga nti mu by'ukuri hari igihe ndashyiraga inkono ku ziko umunyu wananshirana nkategereza n'umugabo yaba yagiye no ku kabari nkategereza ngo ari buze ampe umunyu wo kurisha ubwo rero naho nahereye ndagenda njya ku ishuri ndiga imana ingirira neza ndanafata pe ubwo ndataha ngeze imuhira nakodesheje imashini amezi atandatu nkakodesha imashini nkadoda nkishyura buri kwezi nkishyura ya mashini ubwo bigeze aho nari mu itsinda ndagenda nguza amafaranga mbasha kwigurira imashini y'2020 ndaza imashini ndayikoresha ndadoda ubu ngubu aho ngereye ahangaha iyo mashini nabashije kuguramo murimo wo guhinga mu mafaranga nkuramo kandi noneho ubu nabashije kugura inzu y'icyumba ngomba kuzakoreramo ubudozi mu mibereho myiza abagore bo mu ntara y'amajyepfo bahisemo gukomera ku muco aho isuku n'isukura biyemeje kubikomeraho maze abagore barafatanya bidasabye ingengo y'imari binyuze mu miganda bakurungira amazu bubakira udutanda tw'amasahani ngo isuku ikomeze yimakaze dore ko nta mavuta y'igihugu y'abagore nyine baranyegera bakanyigisha ibyo ngomba gukora tugafatanya nyine bakurungira nyine ahantu hakaba neza hari habi inzu bisa nabi tugashaka kugira ngo dukurungire ibe neza iwanjye nahoraga ntaka inzoka zarakize sinamenye igihe zagendeye amazi ndayateka amasahani najugunyaga iyo ngiyo ubu ndayoza nkashyira ku gatanda nicaraga mu bishingwe imbaraga sa ibiki n'ibiki ariko ubu mfite ingarane ebyiri ijyamo ibishingwe byo mu rugo n'ibyamo ibishingwe by'amatungo iyi miganda kandi yafashije kwimakaza imirire myiza mu miryango aho hubatswe imirima y'igikoni iterwaho imboga maze ubuzima burimakazwa abagore babigizemo uruhare rutaziguye mpinga imboga zitandukanye hari imboga zongera amaraso bitewe yuko imboga zirwanya imirire mibi nta gwingira ry'abana rikibaho nta na bwakiti kirwaza nta mwana uri mu muhondo mu kwimakaza imirire myiza abagore mu ntara y'amajyepfo banafashanyije mu kwiga guteka no gutekera abana babo binyuze mu gikoni cy'umudugudu kibahuriza hamwe bakungurana ubumenyi mu gutegura indyo yuzuye uyu munsi imirire myiza yaciye bwaki burundu mu ntara y'amajyepfo twahigiye uburyo ki tugomba kubaka uturima tw'igikoni ubu buri mubyeyi ndumva afite akarima k'igikoni kamufasha gutegura indyo yuzuye imihigo y'umutima w'urugo kandi yanakomereje mu gufasha mu mikorere myiza y'amarerero n'ingo mbonezamikurire aha abagore bagize uruhare rukomeye mu mikorere yayo no kujyanamo abana bujuje imyaka abana baranyuzwe ku bw'intango nziza y'uburezi bwabo mu kwimakaza imiyoborere myiza inama y'igihugu y'abagore mu ntara y'amajyepfo yagize uruhare rufatitse mu kurwanya amakimbirane binyuze mu kwarura imiryango ibanye nabi maze ikagirwa inama zo kuyasohokamo uyu munsi ibi bikorwa birivugira kuko imiryango myinshi imaze kuva mu makimbirane ahubwo abari batarasezeranye nabo bakorewe ubukangurambaga maze barasezerana bagana mu iterambere bahuje ubwo twabanaga n'ubundi mwaya makimbirane tudasezeranye noneho aremera turasezerana tumaze gusezerana akajya mbohora nanjye nkajya ngenda nkajya mu matsinda ntabwo yatumaga njya mu matsinda nk'abandi badamu nanjye ngo mbashe kwisanzura ariko tumaze kuva mu makimbirane bamaze kutuganiriza ubwo yahise ampa uburenganzira nanjye ndisanzura njya mu matsinda
hasanga nabandi badamu nyine tukaganira sine firaze tuba hafi cyane bakatuganiriza ubutumaze kugera nyine ku rwego rushimishije kubera ko tubanye neza nibyo koko twabaye aho ngaho ubwo rero birangiye umugabo tumerana nabi tugira urugo rubi mbega rwo gusenyuka iyo tutagira impumuro mbega urwacu rwari rwararundutse kuko twari twaramaze no kugera mu nkiko abagore kandi banakomeje kwibumbira hamwe ngo bahuze imbaraga kandi biragaragaza ko bimaze kubafasha mu kwiteza imbere aha abagore bakomeje kujya mu makoperative ku bufatanye n'abafatanyabikorwa banyuranye bo mu ntara y'amajyepfo abagore bagiye bafashwa mu mishinga yabo ibitumye uyu munsi bakomeza kwiteza imbere agaseke ndagashimwa kandi n'agaseke kangereje kuri byinshi nabashije kujya mu itsinda ndaboha mbohera abana banjye n'abaturanyi nguje ambahesha nkamubohera ubwo amafaranga ubukungu bukiyongera nkabona isabune nkabona amavuta duhuriza hamwe n'abandi badamu n'ubu kabaye keza kuba nkuye n'abayobozi nabo kabaye keza ndabashimiye mu kugera ku mihigo inama y'igihugu y'abagore yabinyujije mu midugudu ya mutima w'urugo aho mu mudugudu hakomatanyizwaga ibikorwa ngo be bandebereho mu yindi maze urugero utanze rushingirweho mu yindi midugudu babigezeho ubu ngubu nta rugo na rumwe rudafite igiti cy'imbuto umudugudu wa mushimba babashije gutera ibiti byose by'imbuto dore hari imyembe ngiyi murayibona za voka zirahari muri mushimba izi n'indimu zirahari inanasi amaronji nta rubuto na rumwe tutagira muri mushimba abana bacu bo muri mushimba rero ibyo byatumye nta bwaki turwaza niyo mpamvu nta bwaki n'imwe dufite muri mushimba ni ikintu cyiza navuga ngo twagezeho kandi si n'imbuto gusa twihanzeho gutera imbaraga turabifite ibindi ndwara byose birahari dufite n'ubuki turoroye twabashije korora amatungo magufi muri rusange muri mushimba duhagaze neza nta kibazo gifite mu kugera ku mihigo kandi abagore bo mu ntara y'amajyepfo binyuze mu nama y'igihugu y'abagore bifashishije udushya tunyuranye utwo dushya n'utwo bagiye bahanga ngo bagaragaze ubudasa mu kwihutisha gahunda za guverinoma no kwihutisha kugera ku iterambere rirambye u Rwanda rwifuza ubu noneho imihigo yabaye joint turayifatanya aho dukeneye abaturage turababona aho dukeneye imbaraga turazibona gusa ntituragera aho tugomba kugera niyo twabigezeho muri uwo mudugudu ntangarugero umwe twatoye mu murenge ariko ntituragerao ku mugore wese tumureba ngo tubone ageze ku iterambere niyo ntego rero turasaba ngo buri wese ajyemo tujyanemo kuko twese hamwe dufatanije turashoboye indatezuka z'intara y'amajyepfo zigeze heza inama y'igihugu y'abagore ikomeje imihigo kandi nta gusubira inyuma muri byose iyi mihigo irakomeje ngo umugore akomeze kuba mutima w'urugo maze umuryango ukomeze utere imbere abigizemo uruhare rutaziguye mutima w'urugo nyampinga umugore ubereye u Rwanda wahize kutazatesha agaciro wakamusubije